Ngo iki? Abakozi b'Imana muhuze Ahuze. amasengesho yanyu, musenye umwuka wa Kizito Mihigo. Katankarasi, byagenze gute? Ugendagenda mu Banyarwanda, Niki cyabiteye? cyane cyane b'urubyiruko bakiri bato. Mbega, mbega, mbega! Barambwira ngo musenge musenye uwo mwuka. Icya mbere, musenge musenye uwo mwuka, kuko uwo mwuka ari umwuka mubi. Dore ishanure naho bigeze. Si umwuka wubaka u Rwanda. Ya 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 ya! Muryango wanjye nagutwaye iki? Icyo se nakubabajeho ni kihe? Ngaho nsubiza, muryango wanjye nagutwaye iki? Icyo se nakubabajeho ni kihe? Ngaho nsubiza. Mbega nyakwigendera we! Yo raririmba nyina wa Jambo yakire abe bose. Bityo rero mukomere, mukomere mwese bakirisitu bene data ku isi yose. Iyi ni Rudi basuhuza kandi bifuriza kubaho no kuramba no kurambana mwese hamwe, twese hamwe. Mukomere kandi mukomerezaho. Mwarimu we. Navuze ngo Bambwirire. Iyo umwana yiga kugenda ashobora kwitura hasi inshuro 50, ariko ntibimuca intege, arakomeza akagerageza. Nibyo, nibyo. Akagwa, agahaguruka, akongera akagenda. Mube nk'abana akagwa, bato. agahaguruka, gutyo gutyo. Icyo ni Iri ni isomo ikigwa. rikomeye twakwigira ku bana. Yego. Tujye Rata tugwa mwarimu. nk'abana. Abana Uyu mugabo bato. yaravuze ngo uwatsinze ni wa wundi wagerageje inshuro nyinshi, agatsindwa kenshi, ariko ntacike intege. Bambwirire bose. Akagwa ariko ntarambarare. Yego, niko Yavuze ijambo bimeze. rikomeye nifuza ko twasigarana, ngo kubona impamyabumenyi yawe nyuma y'imyaka 25 biracyanezeza. Babwire, byose birashoboka. Gushyingirwa nyuma y'imyaka 30 biracyishimirwa. Byose birakunda cyane. Gutangira umuryango nyuma y'imyaka 35 biracyanezeza. N'Imana ibipanga. Kubaka inzu ku myaka 40 biracyishimirwa. Yego rwose. Ntabwo wasigaye rero. Abari barihebye, bambwirire Abantu bose. se babonye impamyabumenyi bari mu myaka 20, Agashira ariko akayibona. akamara imyaka 10 atarabona akazi. Bikarangira ari umuhe.